Nyine urabyumva, si ubundi ubu ndaguheraho koko. Uri kwibuka cya gihe, igihe twajyaga gusura wa muhungu wakoranaga? Barimo mbazi se? Barimo mbazi nyine. Nyuma urabizi kuko twagurishije tukamwohereza amafaranga yose nyine yarayariye. None niyo mpamvu nyine tukwicaje ngo tukubwire byose. Ndaruzi, uri murumuna wanjye. Gusa ubu uri kubona ko kuri bariya abantu bazakira? Bazakira, ahubwo no kwiga ukuntu umuntu yajya kubavuza tugabanyije kuri ya mafaranga yasigaye, kuko ndabona biri gukomeza kumera nabi. Njya ntekereza icyatumye mbikora, nkicuza cyane. Noneho ukuntu nsigaye ndara mpangayitse, mfite imitima nk'igihumbi. Ha. Nzihora, ariko mba nibaza isambu y'umugabo wanjye nagurishije, none dore ntiyanyigendeye, ni agahinda. Ukuntu ibintu byapfapfanye, ukuntu ahubwo tugire twige ukuntu nyine tuzajya kubavuza bakakira, bakagaruka uko bari bameze. Ariko mama, ubundi ukuntu twari twirase, ubundi buriya byari kuduhira nawe, ukuntu twabyinaga tuvuga ukuntu ngo tugiye ngo tutaranagerayo ra. We, none ndebera ibintu bibaye birangeje iyo urutwe ruca aho ngo ni abagome. Sha, man, ntabwo nzongera, nibikunda ntabwo nzongera pe. Ubwo nyine turebe ukuntu dusubira kuri wa muvuzi, turebe ko yaduha umuti. Ase bazawuduha we? Ashobora kuzabuduha. Ahubwo wowe genda ukarabe, noneho tugende tujye kuri uwo muvuzi, turebe uko aduha umuti tuvuze abagabo bacu. Niko bimeze. Ariko Mana nyir'icyubahiro, koko mbonye umugabo wanjye akize, nazamwubahisha, nkamwubaha, nkamuha icyubahiro, nkamuhesha icyubahiro mu muryango. Ubu namutesheje agaciro cyane, ariko shitani yanteye iragakubitwa n'inkuba. Ariko si hogo ihogoza we? Karame. Ngwino hano. Nawe mwitabye. Ahubwo se ko utari kuzana ya miti n'aka gacuma ngo tuyisabike hakiri kare? Uri kubona butije. Kandi koko mama, reka ntongere vuba. Kitebuka rwose, ndagira ngo umugabo wanjye asubire ku murongo. Uriya mupfumu ndamwizeye. Naje imana, naje ndayizeye. Ase nk'ubwo nkawe kubuzanya imiti gusa, ntuzane ka gacuma, uri kubona imiti tuyisabikiramo. Ariko ubwo mama, hari ubwo warambwiye ngo nkazane, ka nkazane. Rasikarada. Rero nakazana. Rero wibuke ko iyi miti bayiduhaye barimo kutubwira ko harimo umunwangururo, harimo n'umwicuzo ngo n'umugarurabwenge ahari. Ye, kimfashe. Ariko mama, njye mfite ubwoba. Ko se ufite ubwoba bw'iki? Ko se utagize ubwoba tujya kubibakora ngo bagire bamere kuriya? Sikari wanjyanye ntabwo ukuntu bari barabaye, nawe mfite ubwoba nk'ubu tubahaye bagapfa. Aha uriya mupfumu ndamwizeye wa mukobwa we, ibyo yakoze bakamera kuriya nabwo arabikora bakire, ntabwo yabikora rwose. Rero ubundi uwo yampaye ubushize yarambwiye ati uyu muti uwushyira ku gitenge umugabo akagukurikira butamu. Uyu rero bazagaruka nyine uko bari bameze, basubirane ubwenge bwabo. Ah, reka tubitege amaso, ariko mwana yanjye, Imana imbabare bagakira. Mama, simbizi. Ahubwo tugire tubashyire bwije, bamwe batuzimire imiti yega hano. Yewe. Yemwe, yewe ra, yewe, aho ubu abantu nta nubwo babona aho amasaha ageze. Ihogo, ihogoza, nyamuneka tebuka uzane ka kantu, dore ndi kubona byakomeye. Akiye. Hasi mama, ko mbona papa ariwe akagumanye wenyine. Yewe, ubanza ari kujya kumwaka n'undi tukamuhereza nawe da. Reka nze nkamwaka ndi na jada. Papa. Yewe. Ah, baby. Yeah. Akira. Ese ko kuri guhobera agacuma? Ariko ihogo, siko byari ibintu byari binakaze, uzi ko iyo tudatabarira hafi sha bari no gupfa, bari bageze kure. Yamara uzi ko yari agiye kubahitana. Ha, sinzi. Ariko wenda reka dutegereze tuyagiye bari bukire. Oya, barakira. Erega njyewe ikibazo ngira ni uko batanakibukana, uzi ko bose basigaye bafite n'ubusambo, nta n'umwe uhereza undi. Amaje gusenyuka rwose. Niko budara. Karame muzeyi. Bwangu nzanire iyo ngazi ndebe yuko nashyiraho tuno duteguro twagiye dusambuka. Hari umuyaga wagiye uyakuraho, niba yari ibyaruzi byagiye bishakamo imbeba. Ikibazo ni ikibazo. Imvura igiye kuzasenyera neza muri iri tungo. Ubwo kwa 10 ubwo ntikujya kwirunga n'ukwa 11. Kuko akanga yizayo. Sino mu rutoki ndabona zi. Wigiremo aha. Ushyiriremo aha. Aha rwose. Ayo neza amavubi atatuma. Amavubi? Hora nayica suru. Koko. Shyira ako koko nawe. Niko budara mwana wanjye. Karame muzeyi. Ibintu bisigaye bimbaho by'indoto mbi. Koko uwo byigeze bikubaho? Ndoto sinakubwira, ndi mu nzozi mbi. Naho ndimo nirukanka imisozi, imitungo yageragurishijwe, mbese nta kumiro gahari. Ngewe ubusinzi ukuntu usigaye meze, numva navunaguritse, wajya gusinza ahantu nabaga, niba ari ku isi, niba ari kuzimu, simbizi. Avura menye udatuma mpirima gufata urwego. Ko nanjye ari uko bimezera, use twarose kimwe, nge niba nararose mvuga, niba naragize uti byaranyemeye n'abantu basigaye biga bavuga ngo tugiye kwimuka, ngo hano mugiye kwimuka, simbizi rwose. Nawe se warabyumvishije, nagize ngo ni amagambo y'inaha ngaha. Ubwo rero ukuntu bigiye kugenda, ngiye kuri uburyo hari n'abazo ba mudamu nkibaza uburyo nagurishije se ntahari nigeze nimukira koko, ko ngewe simba ndiho, abantu bintabanyifuriza nabi koko. Ariko rero ngiye nkubwire ndahangana nabo. Maze hari ikindi utazi, iyi myenda nambaye nayivanye ko nta niyo nigeze ngo.